Ndabasuje mu izina rya Yesu. Uwiteka abane n'imitima yanyu. Kandi Yesu niwe utubwira neza ati ngo umunezero wacu ube wuzuye. Haleluya! Imana y'amahoro ibane namwe. Tugiye gusomana ijambo ry'Imana. Abafite Bibiliya, nimureke turambure mu gitabo cyo Kuva, igice cya 17, turahera ku murongo wa 8. Haranditse ngo: "Maze haza Abameleki bagwaniriza Abisirayeli i Rafidimu. Mose abwira Yosuwa ati: 'Udutoranirize ingabo, mugende mugwanye Abameleki. Ejo nzahagarara mu mpinga y'umusozi nitwaje inkota y'Imana.' Yosuwa abigenza uko Mose yamutegetse, agwanya Abameleki. Mose na Aroni na Huri barazamuka bagera mu mpinga y'uwo musozi. Mose yamanika amaboko, Abisirayeli bakanesha; yayamanura, Abameleki bakanesha. Maze amaboko ya Mose araruha. Bajyana ibuye barimutega, aryicaraho. Aroni na Huri baramira amaboko ye, umwe iruhande rumwe n'undi urundi. Amaboko ye arakomera agera ku izuba rirenga. Yosuwa aratsinda Abameleki n'ahantu habo inkota. Uwiteka abwira Mose ati: 'Andika ibi mu gitabo bibe urwibutso, ubibwire Yosuwa yuko nzakuraho rwose kwibukwa kw'Abameleki, bakibagirana muri bo munsi y'ijuru bose.' Mose yubaka igicaniro, akita Yehova Nisi. Aravuga ati: 'Uwiteka yarahiye ko azajya agwanya Abameleki ibihe byose.' Mwakire neza ijambo ry'Imana, mugire amahoro y'Imana." Nk'uko tumaze kumva ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cyo Kuva, ibice bya 17, twahereye ku murongo wa 8 tugera ku murongo wa 15, aho batubwiye inkuru z'Abameleki bagwanya Abisirayeli, Mose arabasabira baranesha. Imana y'amahoro ibane namwe. Ndashima Imana cyane ko ari umukozi w'umuhanga. Ndashima Imana ko itajya yirengagiza abayitakira mu gihe cy'amakuba, mu gihe tubona ko bigoye. Haleluya! Ngo maze ngo haza ngo Abameleki, ngo bagwanirize ngo Abisirayeli i Rafidimu. Ngo Mose abwira Yosuwa ati: 'Ngo dutoranirize ingabo, ngo mugende mugwanye Abameleki. Ejo nzahagara mu mpinga y'umusozi nitwaje inkota y'Imana.' Haleluya! Aya magambo Uwiteka arimo arayabwira, haleluya, Mose. Haleluya, haleluya! Haza Abameleki biha kurwanyiriza ngo Abisiraheli, kandi Abisiraheli ni ubwoko bwatoranijwe, kandi Abisiraheli bagendana ibanga. Iri banga rero ntawabasha kurimenya ngo keretse, haleluya, ugendana nabo. Ngo ariko ngo Mose ngo abwira Yosuwa ati, haleluya, Mose agira kwizera. Mose yumva afite kwizera muri we, abwira Yosuwa ngo: 'Dutoranize ingabo, ejo tuzajya kurwanya Abameleki, ngo nanjye nzaba ndi ku musozi, nzaba ndi ku musozi w'Imana, nanjye nzaba mfite inkota y'Imana.' Haleluya! Ngo Yosuwa abigenza uko Mose yamutegetse. Imana ishimwe cyane, haleluya, ko Yosuwa yagize kumvira ijwi ry'Imana ryavugiwe muri Mose, yagize kumvira Mose, bahuza umugambi, maze na Yosuwa nawe arabyemera. Ngo amaze kubyemera, ngo bukeye bwaho ngo bafata urugendo bajya kurwanya Abameleki. Ngo bageze kurwanya Abameleki, haleluya, haleluya, ngo Mose nawe ari ku musozi amanika amaboko, yayamanika Abisirayeli bagatsinda, yayamanura Abameleki bagatsinda. Ariko uyu munsi Uwiteka ahimbazwe cyane, haleluya, abonye yuko bigoye, haleluya, ngo kuri uwo musozi, haleluya, bari bitwa ari Hadi, Aroni ndetse na Huri. Ngo ariko ngo bitegereje neza basanga Mose arimo aramanika amaboko, yayamanika Abisirayeli bakanesha. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Ngo arimo arabitegereza, haleluya. Ngo Mose, haleluya, ngo yamanika amaboko Abisirayeli bagatsinda, yayamanura bakaneshwa. Ariko muri iki gihe cya none nimureke duhereze Imana icyubahiro, haleluya. Nimureke duhe Imana icyubahiro. Ngo ni uko bamaze kumenya yuko ko Mose mu gihe cyo kumanika amaboko yiwe harimo ubutsinzi, harimo ubutsinzi. Uri ndetse na Aroni bigira inama, bafata ibuye, bamaze kurifata barijyana ahirengereye, barijyanye ahirengereye ahantu hatabogamye, ahantu hatabogamye ku musozi, barimwicazaho, barimwicajeho. Nuko Uwiteka aramanuka cyane, barimwicajeho. Uri ndetse na Aroni bafata amaboko ya Aroni bayafashe, haleluya. Bamaze kuyafata barayashagira cyane, bamaze kuyashagira barayamanika. Yosuwa nawe afata, niwe wari uyoboye urugamba, afata arakomeza cyane, afata za ngabo zatoranijwe n'Uwiteka, za ngabo zatoranijwe arazifata, arazibwira ngo nimuze tugende kurwana, nimuze tugende kurwana. Arazifata, buri muntu wese ahagarara mu mugabane we, umuntu wese afata inkota ye ajya kurwana n'Abameleki. Amaze kurwana baragwana, Imana ihabwe icyubahiro cyane, baragwana, haleluya. Mose, haleluya, aracyamanitse amaboko, Uri na Aroni baracyayashagiye, ntabwo bari bananirwa. Muri iki gihe dukeneye imbaraga, dukeneye ubutware, dukeneye ubushobozi, dukeneye uburinzi, dukeneye Kristo yuko amanuka agafata amaboko, agafata amaboko y'ibitune data, haleluya, akarambura amaboko, akayarambura, kuko nibyo biratuneshereza. Izina ry'Imana rishimwe, haleluya. Aroni ndetse na Uri bafata amaboko ya Mose, haleluya. Bamaze kuyafata barayajegera cyane, Abisirayeli bajya mu rugamba. Yosuwa nawe afashe, nawe ayoboye urugamba, ni umuyobozi w'urugamba, haleluya. Baragenda bajya kurwana, haleluya. Ngo bamaze bageze ku rugamba baragwana, ngo Abisirayeli baratsinda. Yosuwa aratsinda, atsinda Abisirayeli, atsinda nako atsinda Abameleki. Amaze kubatsinda, haleluya, bahimbaza Imana icyubahiro, haleluya. Ngo nuko ibyo byose birangiye, haleluya, izuba rirenze rirenga, Aroni ndetse na Uri bagifashe amaboko ya Mose kugira ngo atamanuka, Abisirayeli ntihagaragare itsinzi. Imana ishimwe cyane. Ibyo birangiye bigeze nimugoroba, haleluya. Ngo nuko Uwiteka nuko Uwiteka abwira Mose ati ibyo byose ubifate ubyandike ubihereze Yosuwa bibe ikimenyetso, haleluya. Ngo nuko birangije mu Bisiraheli, haleluya, bibe ikimenyetso imbere ya Yosuwa, bibe ikimenyetso imbere y'Abisiraheli, bibe ikimenyetso cy'uko Uwiteka aje kurwanirira ubwoko bwayo. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ngo nuko ibyo byose birangiye, haleluya, ngo Imana wite ngo Uwite ngo ibyo byose birangiye, ngo Mose ngo yubaka igicaniro, ngo akita Yehova Nisi, ngo bisobanura ngo Uwiteka, haleluya, akuyeho Abameleki ukundi, haleluya, haleluya. Ibyo byose birangiye Mose yubaka igicaniro akita Yehova Nisi, aravuga ati ngo Uwiteka yahereye ko azajya agwanya Abameleki ibihe byose. Imana y'amahoro ikomeze kubana natwe twese n'umutima wanjye uyu munsi. Ngewe Ishimwe Dieudonné akuye ankuriyeho ayo moko, ayo nkuyeho Abameleki, ankuriyeho ibingwanya, ankuriyeho ibishaka kunkura mu murongo w'Imana. Ibyo byose abikuyeho muri aya masaha. Uyu munsi Uwiteka akuyeho wowe urumva, wowe uri kumva iki kiganiro, ngo Uwiteka akuyeho ubwo bwoko, akuyeho Abameleki, akuyeho intambara urwana nazo, akuyeho ibikugenza, akuyeho byose. Uwiteka agwanyije ayo mahanga, ayakuyeho mu izina rya Yesu, ayakuyeho, haleluya. Imana ishimwe cyane. Yuko Uwiteka akuyeho ubwo bwoko, ariko Uwiteka abikuyeho. Uyu munsi ntabwo uzongera kubibona ukundi, ahubwo Uwiteka yimanukiye kurwana nk'umugabo ukomeye. Imana y'amahoro ikomeze kubana natwe. Haleluya! Ni Yesu Kirisito, niwe unesha, ni Yesu Kirisito niwe utugwanirira, Yesu Kirisito niwe utuneshereza. Ni ukuri Uwiteka ari ku rugamba, kandi ni ukuri azanesha. Nitumwikomezaho azatugirira neza. Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe none iteka ryose. So amen.